Yeah. On dit l'amour parfait, ça n'existe pas. Mais ça c'est pour ceux qui ne l'ont jamais connu. Jamais vu mon bonheur à moi, je l'ai dans tes bras. Tu me rends heureuse, avec toi j'ai le meilleur. Tu as ravi mon cœur, tu es toujours là pour moi. Depuis toujours, tu m'as dit toi c'est moi. Bébé, je peux me voir en toi. Je suis d'accord, à partir d'aujourd'hui, rien ne peut plus nous séparer. Aujourd'hui c'est mon jour, vous avez parlé, maintenant c'est mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nobody go get there. Depuis le ciel c'est scellé. Il a dit c'est mon choix. Je suis sa reine, il est mon roi. Je veux t'aimer, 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 t'aimer. Toujours mon bébé, oui, je veux t'aimer, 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 t'aimer. Toujours mon bébé. L'homme de ma vie, mon amour à jamais. Depuis toujours je t'ai voulu. Aujourd'hui je t'ai eu. Je ne vais jamais te laisser, car avec toi je suis complet. J'ai mis du temps à te trouver. Donc toi et moi c'est barré collé. Donc laisse-moi chanter devant papa et maman, devant ta famille et ma famille, devant tous nos amis. Laisse-moi crier devant monsieur le maire, devant nos amis et même devant nos ennemis que aujourd'hui c'est mon jour, vous avez parlé, maintenant c'est mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nobody go get there. Depuis le ciel c'est scellé. Il a dit c'est mon choix. Je suis sa reine, il est mon roi. Turagushimira cyane ko warinze buri wese mu rugendo, ukaba warinze umuryango watugendereye twari dutegereje, twese tugatubwirana amahoro nanone haba icyubahiro. Reka tugutakambire rero kugira ngo uzubane natwe mu biganiro byose biranga bihagarikijwe nawe, turinde kujya imbere yawe, kandi uyu munsi wose turawukweretse kugira ngo ibirori byacu by'uyu munsi bihagarikijwe n'ijuru n'ibisozamo dushima urukundo rwawe. Muri iki kibaya rero turabona ibyo kunywa, tubona amafunguro y'uburyo bwose, ibyo byose turabikweretse kugira ngo yezwe nawe, kandi abamerika batacumura bakomeze batugote
kugeza dushoje amahoro tugusabira izina rya Yesu. Nimero horo muri ko mumwifuriza amahoro y'Imana uti hobe amahoro y'Imana igitaramo cyiza ibirori byiza umure batura amahoro y'Imana batura urukundo batura icyusa muvyeyi wacu Jay Gapie mwakanya Pastor Kanyandekwe n'umuryango mwiza munyemerere uyu mwanya ukomeza urera umwanya wo kubasangiza ibyishimo basanganye ariko bikaba n'ibyishimo rusangiye uje bagahorana ijambo. Pastor muraho se namahoro namahoro ako nashobora karekarera mugerageze mugire hino ndabikora rwose mu izina ry'imiryango yombi noneho turamukanye kandi ukumbuze rwinshi yewe ndetse n'imyaka ingana iki siko ari hambere cyane ra kumenya ari 25 ni hambere guhera ukuri umusore ndabona wenda cyane umusore ndakaruka muraho neza se umunsi ndakuramutsa rero rwose noneho byihanganira abantu bo kwimenya yego ahubwo yakubwira ngo gira abana yego hanyuma umuhore gira abana ntabwo babyumvise abantu amashongore murakomeye se mukomere amakuru meza ntabwo koko rero duheruka kera ariko Yesu ashimwe ahimbaza kuko nitwigeze tugirana umwenda oya rwose twahanye nta n'abageni none twongeye kubonana Imana ishimwe rwose Imana ishimwe turabishimiye rero Pastor Kanyandekwe ndetse n'umuryango muri kumwe hano iwacu iyo dufite abashyitsi hari ukuntu tubigenza tukitegura icyo bita agahisho cyangwa se akazimano. Reka uriya musore wacu ari uko yabigenza kandi mperuka cyane kandi mperuka uzi neza ubukiga ahangaha iwacu mu Bugoyi ubwo uraza kumva uko kameze kugira n'inka nziza cyane bose n'abageni beza bose cyane babura byiza kubera babyumvise kabgayi kameze neza uraza kubyumva urabyumva rwose kameze neza ariko kugira ngo ntamere umupasiteri gukoragira ahangaha nkabura gushaka akazimano kakandi kamunogeye no kuramukanya buriya wabyumvise wabonye abagabo bafite amajosi maremare n'abandi basa no gutunga twabanye neza wakiri mu kibazo ariko tugire dutya yego tugire dutya numvise ongera uturure nubuki rwose nubuki bwa mu Bugoyi urabona uriya musozi wa Rubavu urawureba ukagira ubuki bwiza burya rero kuko hari ibiti byiza byabugenewe twagiye tubiteramo ubuki ugasanga bufashe rwose soma nubwo nari ngiye guherayo ndi gusoma ariko nyemerere ni uruganda rwawe ariko Rwanda atanga uruganda uzaze ubwo waje n'undi turaza kubireba nuko muzere Pastor Kanyandekwe nk'uko nabivuze mu kanya twakiriye ndetse n'umuryango muri hamwe umurasira mu byiciro byanyu hanyuma igitaramo cyacu gikomeze cyahimbarije burya rero utari wagenda mu bw'ijambo baca umugani mu kinyarwanda ngo ikirere cya kure wagisanzemo ikirara cyayo yego nuko ese abanzi baganya shenge ngiri impamvu uburanga bwanjye n'ubusa hari benshi mbona bagukwiriye ariko ukampoza ku mutima shenge ngiri impamvu
kandi jye nkumva ntabikwiye shenge mbwira impamvu Uwiteka Imana ikomeze kubana nawe n'umuryango wawe. Reka mvuge mpagurutse kuko ijambo bwiye ni ryiza, burya nta gisa no kubana, nta gisa no kuvinda imwe. Mbwiye ijambo ryiza rinyereka ko mwabura kuntumira ni data na mama, tuvinda imwe mu bintu byose. Rero reka mbashimire cyane kuko muri uyu munsi mukuru mufite nanjye mumaze kuntumira nariteguye. Ndagira ngo mbwire umwana hariya usobanutse anyaruke yigire hino kugira ngo ibyo ngemye n'ibyo mvuga bijyane neza. Umukobwa mwamwicaje inyuma cyane, ndagira ngo hano hino kuko wantumiye nkunda ntumira muri uyu munsi mukuru, uzi ko nanjye mushyigikiye. Muvandimwe ukabyara we, umunsi mukuru mwiza w'abana bacu umugisha, nanjye naje niteguye nk'umuvandimwe wawe kugira ngo gutwerere maze ahasigaye tubyare duheke. urakoze cyane. Ukigenda rero ukigenda rero ndagira ngo ngusabe kandi nkongorere umubiri ku murongo w'ibyigwa mushyiremo kuko mfite ubutumwa bwa data n'umuryango bantumye. Imana igumusha. Urakoze. Karasirahiye, karasi cyandike nacyo cyandike. Ayo mashyi mukabyara. Reka bacyongere ku mirongo y'ibyigwa nacyo tubaza gusubiza. Urakoze munyangere wakoze cyane. Urakoze. Ya kane yenda wasa n'utanga ibitekerezo kuri za ngingo zindi twahereyeho, noneho tukaza kureba ko ndavugana ngo nigaba turebe niba iyo ngingo tuyigezeho nabwo tuzi kuyisuzuma. Ariko umusangiza amagambo yaravuze yenda ntimwabura icyo mutubwira ku bijyanye n'uburezi bufite kalite, bufite ireme, mwagira icyo mubivugaho, hanyuma tukareba izi ngingo niba iriya yawe twayigeza hino ngo nigaba na Karasira warabireba, ariko nidusanga nanone tuze kwiga ku mwanya wayo ubwo ubyihanganira. Ubwo ari umurongo w'ibyigwa byateganijwe n'iyawe twayigizeho turaza kubisuzuma nta kibazo rwose. Ntabwo nivuga byinshi, ndacyategereje ya jambo ryanjye riri ku murongo w'ibyigwa, ariko kuri gusobanutse mwagezeho nanjye ndagushimira. None se niba muri mu mwanya w'abana kugira ngo murebe ukuntu abana batangira amashuri n'abarangije uburyo bahembwa, uburezi ubusangiwe kandi iyo abantu bahanye ibitekerezo hari icyo byongera kuri uriya bumenyi dushaka bufite. none se pasiteri kubaye nka wa mugabo, abagabo baricara bakajya inama, noneho bya buri muntu wese akajya atanga igitekerezo cye, hakaba n'uwo bigira ngo ibyo abandi bavuze urange ndabyemeye. None nawe niko tubereye utanga igitekerezo se kuri ubwo burezi bufite ireme kandi ugufatanije nabyo. Urakoze cyane, ndagushimiye muvandimwe. Burya rero baravuze ngo ubwo imfura z'iwabo ngo aragenda akaruha. Wowe mbonigaba nk'umuvandimwe tuvindi imwe urabo, nanjye gasanga ariko icyatuma ntakwemeza ni iki? Nta gitekerezo utanze, keretse niba unyemereye yuko hari icyo wanshakagaho kiruta ukuri nanjye nzi ufite, kandi
ukuru ufite nanjye niko mfite. Ntabwo wumvise bavuga ngo babiri barutumwe setanga igitekerezo cyawe ku burezi bufite ireme. Iyo abantu bafite abantu basobanutse, iyo ibintu byihutirwa cyane uravuga uti nanejejwe na runaka mu byo bavuze sindi birenzeho ahubwo dushyire mu bikorwa. Aha nicyo gitekerezo utanze dushyire mu bikorwa. Nacyo nicyo Ntukabura amata. nacyo ni cyiza. Reka nganiraga na mugenzi wanjye yenda ngo n'agapira kugira ngo ibiri ku murongo w'ibyigwa nawe bagushyize ku murongo, ahasigaye twumve icyo akubwira. Ndagushimiye inshuti yanjye ndabizi ariko pasiteri ndabizi buriya ngira ngo nimudufasha ahubwo ingingo yo turigize hino buriya nyuma nibwo yavuze gutanga ibitekerezo amaze gusohoza ubutumwa, ngira ngo nicyo kibazo babanje kugira. Reka kubw'iyo mpamvu rero pasiteri reka turigize hino, noneho namara gushira amaze gusohoza ubutumwa kuko yabitubwiye, buriya ngira ngo turaza kureba muri bwa buryo gusubira mu ngingo turi imyanzuro yifatwa. Ndabizi aza gutanga ibitekerezo mu buryo bujyanye n'uko mufite ibiri ku murongo w'ibyigwa. Nigeze mubwira nti rero mfite ubutumwa bwa data n'umuryango. Ese urashaka ko ubwo butumwa buvuga? Seruka rwose seruka umwanya bawuguhaye pastori mwiza, niba nashima uwo mwanya bakugeneye rwose ukwiye imfura. Uragahorana ijambo rero. Ntukabura amata soko, nanjye nitwa Rugaragara y'ibiri twatinya. Rero reka ngushimire cyane inshuti yanjye isa mu mubiri. Ndi kureba uri kumwe na munini wawe zananirwa yo kabyara kuva na kera. Nibyo nahoze ndi kuvuga, uri kumwe na Munyambanza ntacyo mbura. Nigeze mubwira ngo amaboko azagukiza uyabona mu iramukanya. Gapira wanjye mubandi mutubwira nyemerera rya jambo nakubwiye, kuko mumpaye akanya keza ibyo nagusabye. reka ndaje rwose, reka kanze pasiteri aho neza. Muraho neza, murakomeye se? Murakomeye pasiteri. Amashyo Ashongora. muraho neza. Muraho. Kandi ziyo kuri umunyamategeko meza. Urakaza. Uzi no kugira imbabazi, yega no kwakira abashyitsi. Muraho se neza? Ariko sa neza nta n'icyo by'ubururu n'abaga mu nyanja. Wowe ntacyo ubururu bwaba buri mu gihe. Rwara mu kikoko. Muraho se? Namahoro. Nyabuna wa muntu nigire hino mvugane nawe, maze rero mfite ijambo ryiza risobanutse ry'amahoro n'imigisha, no kugira ngo maze ahasigaye nimara uri kureba iki kintu cyashishimye rwose. Ndabibona. Yakirira mu mwangaro wambaye yakirira mu bwira ijambo ryiza riryoshye. Rikoreba akaba byaje kureba nubwo bimeze bityo, hariya hantu nyine hari amashashi 6 y'abahirwa. Ntacyo uri muri reha ngaha. Urakoze cyane. Nuko na Munyambanza babimenya n'amabanga. akira kanumva inzoga. Uyu mutobe wa pasiteri niyo guhita inzoga kandi umutobe n'ubuki n'umutuzo. Pasiteri Kanyandekwe rero ngira ngo ubwo ngira ngo wakoze urugendo, wamanutse imisozi uzamuka indi, nta mpamvu wicare mu byicaro byawe dukomeze tutarame. Zino kubyina, zino kwivuga maze kugira ngo nya zino kwivuga rwose. Urakoze cyane. Ubundi komeza nuko rero gutira imfizi umugabo witwa Bazimenyera mwene Migambi mu Gitovu.
akaba umukuru w'inama wanjye mu itorero. Ndagenda nkimuramutsa nyine, ni hafi y'iwanjye, tuzana n'iby'itorero turaganira cyane. Haza umugabo witwa Kagofero w'umushingo tuye ku Mukamira, araza nawe nari ngiye gutera imfizi, arantanga aravuga ati bazimenyera nje gutera imfizi. Aravuga ati singiri yase ndayiguhaye. Kandi nukuri ntabwo simbabesha pe, ntabwo mbabesha n'iby'ukuri byabaye. Burya wawe mugani ari we byabayeho. Nuko ndamubwira ndeko bazimenye, ntuzi ko nanjye nahita kwigutera ati nawe nagira nti atumusange we nawe ubangurire. Nakubahwa rero mutware w'inzando nziza, w'ikiganiro cyiza, n'ababyeyi muri kumwe b'abavandimwe, nk'uko nakubwiye ko mfite ubutumwa bwa Data Kamanzi, nkagira n'ubutumwa bw'umuryango. Reka namvuga mpagurutse kugira ngo n'abagabo bagufi, ariko abagabo bagufi bagira ijambo cyane cyane. Rero nyakubahwa muvandimwe, nkagira ngo nkubwize ukuri gusobanutse kunagaragara. Umwana wanjye yaje ansanga mu rugo, nicaranye n'umuryango tuganira. Aravuga ati rero papa, ati ndagira ngo mbabwire icyifuzo cyanjye kindimo. Nabanje kwikanga, namaze se sha icyifuzo cyawe ni kimeze giti? Ati reka ubanze cyumve. Ngaho ukomeza. Aravuga ati rero papa, nukuri maze gukura, nasusumye nsanga ibitekerezo byanjye byakubaka urugo. None rero naraje, nageze mu rugo rwa Gapira. Gapira uwuhe mwana? Ati Gapira, ntongera umbwire Gapira yitwa nde? Ati ni Gapira umuturagara. Shaka kumuhobera ngo musome, mbambiretse kuko nari ndi kugira ngo wenda hari n'ibindi. None byagenze bite? Ati rero papa, nageze mu rugo rwe, nasanga abakobwa beza basa no gutunga. Numva abo bakobwa nashaka umwe tukazarwubaka. Hari mu kwezi kwa mbere, none se ibyifuzo byawe ni iki? Ahubwo ibyifuzo byanjye, ati ndi kugira ngo mu kwezi kwa 9 nanjye nzarushinge. Yego mwana wanjye ngwiri, niko yemeze ngwiri. Kwande ati kwa Gapira umuturagara. Natekereje byinshi byiza, umugisha n'amahoro, ab'inka zibyara inyana, izindi zikabyara amapfizi, aho mama akomoka kandi sibeshye. Yewe se mwambwiye nese n'ibyara, arambwira ati twabikoze igihe niki kugira ngo nyine tuzabitunganye muri uko kwezi. Ngwire mbere umwana wanjye mumenera nibanga, nahobera nari nkwiye kugusoma, ariko nuko gusoma ndagusomye. Ntaho wagiye ni kwa mama, ni mu mfura zisobanutse, abatagira ubwiko, abavandimwe beza. Iyo ujya ahandi urubanza rwoneye kurushinga, ariko ndakwemereye. Mwana yarashimye, mwana aragenda ajya mu bye, duserana n'umuryango turaganira. Rero umuryango mu by'ukuri uravuga ruti uriya mwana yagize neza, kuko ibyo yakoze ntitubihakana, ahubwo yagiye aho na ba mama bagiye. Murakoze. Hamwe n'ibyo rero muri make umuryango urantumwa wa Kamanzi Nzambaza, batihaguruka rero icyaraka cyawe kirabonetse. Icyo naragitorejwe kandi nzagikora. None rero nyakubahwa muvandimwe, inshuti yanjye n'umuryango wawe, icyanziviye kikanzana mu by'ukuri naje kugusaba umugeni
kandi nta n'isoni mfite. Uwo mugeni gusaba yitwa Odile. Urakoze, Imana igumugishe. Umuryango waricaye ubisuzumye usanga nta mpamvu yo gusubiza inyuma umuryango wa Kanyandekwe, kuko irembo ry'umugeni turaribemerera. Uyu munsi rero ngira ngo niho Kamanzi rimwe Kanyandekwe yarahereye agira ngo noneho agaruke aje gusaba umugeni ndetse ati umuhungu wanjye yahindutswe umukobwa wawe witwa Odile, kandi koko mu bana banjye mfite ba Odile barahari, yenda bibuze gusobanuka, ariko ba Odile ndabafite, ndetse na ba Cecile n'abandi n'abasharoti bose barahari. Ababwira rero pasiteri azi kubisobanura neza, noneho tumenye ngo ni Odile wuhe, kuko ba Odile barahari, ariko hari n'andi mazina ya Kinyarwanda bafite, kuko navuga Odile numva ntabwo ndibuze kumenya ngo muri Odile ya umuhungu yarimbutswe. Basi ngira ngo uraza kubigaragaza neza kugira ngo tumenye niba tutaramumwerera ahandi, noneho ugasanga tugize indimi ebyiri. Pasiteri Kanyana kakomeza kumeza. Urakoze ariko rero abasaza bajya neza. Burya nagiye nsinda nuko nyine ibintu bitoroshye, ariko ni natsinze. Yitwa Mukamanzi, Odile Mukamanzi. Urakoze cyane. Urakoze cyane Pasiteri Kanyandekwe. Twaje inama Kanyande, reka tujye inama rero. Uyu Mukamanzi Odile asiba umuhungu wanjye ari yagiye hafi yawe mugere. usana gutunga uyu Mukamanzi Odile umwirutse guhitamo kuba umubikira hajya ninde ni impanga ye, nawe Mukamanzi Odile, ariko akagira kandi bongeraho Odeta. Ni we wahisemo iriya nshingano yo kuba umubikira. Ni impanga ye rwose. Reka dukomeze tuganire tutarame, ariko iki kibazo tugishungure neza kugira ngo kize gusobanuka. Reka Mbonigaba agira icyo atwibutsa kugira ngo tuze gusobanukirwa. ndamuzi Kamaro inshuti yanjye. none se Kanyande, kare watangiye tubwira ko umuhungu wawe yakubwiye ijambo ryiza, ukumva niba guteye ubwuzu n'imbabazi, akubwira aho yabonye inshuti. none uti ndasaba Mukamanzi Odile. none se umuhungu wawe ko ntigeze numva izina rye, hari n'amatwi y'ubusaza, cyangwa se yenda waba wisabira, cyangwa waba usabira abo basaza bagenzi bawe muri kumwe aho nabo ko batubwira izina, turagira ngo dusobanure tubyumve neza. ndacyagushimira no kugira neza. Maze rero muvandimwe usa na Munyangeri, ibyo mbwiye ni iby'ukuri kandi birasobanutse. Maze rero umwana wanjye nitwa Beresa Kamanzi, umwana usobanutse, usa no gutunga, kandi ninagera ku bwenge narashimye.
niko yitwa mutware. ubwo kadusubize umukuru w'umuryango ijambo Gapira twumve icyo akubwira. Ayo mazina yo muri mubyeyi yavuze ni muyakomera amashyi meza. Kamanzi na Mukamanzi. Kamanzi we imwe Patrick Kanyande kwe Kamanzi ariko ni nizo nani kugaruka kenshi reka arakoze muri gawa kandi ngira ngo muko nabibajije nabanje kwenda ariko ntani mugenda kugira kuko abagenda bafite ariko tuzasanga ko mubahisemo kujya gufata ishuri ryo guhitira ntabwo arimo uretse ko akiri ku ishuri ntabwo ararangiza ishuri kandi urabizi amategeko twitoreye ntabwo dushobora gushyingira umwana w'umukobwa atararangiza ishuri aracyari muri ya mashuri ndetse cyakora yatsinze neza uyu mwaka twabisuzumye yatsinze neza kimwe n'abandi ariko Mariya siwuze kurangiza kaminuza niko kuri rwose ababwira turabafite mbwira Mariya zahano kandi icyo cyase umugeni ariko abageni bagira amazu abantu ukareba Mariya nuko nziko burya nuko uri umusaza utari wabimenya abaturage bagira neza cyane utabazi wacamenyekirwa ariko kuko muzi ndabivuga none se niba Mariya byurajanga kwa Bikira Mariya ni muguhora umwanga uramubenga nyina wa Yesu Mariya wo kwa Gapira niba ari nyina wa Yesu ndende Mariya wo kwa Gapira uramubenga uramuka nawe ntabwo mubenga muyandi nuko ariko se Odira Mukamanzi cyangwa Mukamanzi Odira nawe urasanzwe utera ishuri reka nawe abanze reka umwana wa data nawe agira icyo avuga. Mariya nawe turamukunda kuko dukunda umuryango gusa kwa kundi iyi nama ifite umutwe w'amagambo uvuga ngo ni ukurebera hamwe uko abana bazatsinda muri uyu mwaka ugiye gutangira. Njye baherutse kunsanga mu rugo bombi batemberanye bambwira ko biga amasomo menshi cyane barimo ubutabire n'andi masomo ntabashije kumenya ariko igikomeye bambwiye ko ngo bafite isomo ryitwa urukundo ndetse ko ngo bafite ngo nicyo bita tepe ngo yo kuvuga ku rukundo kandi iyo tepe ifitwe na Kamanzi Vincent ndetse na Mukamanzi Odile. Iyo tepe rero ayikoranye na Mariya ari mu yindi fakirite ntabwo byajyana tukaba tubasaba kugira ngo mutwemerere Mukamanzi Odile bakomeze bakorane iyo tepe yitwa urukundo niho twaganishaga. ese niho mushatse kuganisha? Yego. iyo TPC arambwira ngo muri iki gihe amasomo barayahuza kandi burya biba byiza ko umwe afashe fakirite imwe undi agafata indi ngira ngo nibwo byatuma byaba byiza kurushaho. reka twumve dusuzume ingingo kugira ngo ya Pasiteri Kanyandekwe n'imfura burya umuntu uvuga urukundo kandi aribwo ashaka mu muryango wacu. Mzee Gapira nta mpamvu tutamusabira ngo umwemerere icyo agusaba ubwo uwo mukobwa ahari
kandi akaba n'umuyobozi wa gahunda yatubwiye ko atari we bahisemo mu bihaye Imana. Ndabona rwose bamugirira imbabazi urwo rukundo rw'abagambira n'abaturagara rukaza imbere rugasidira rugasagamba, kandi uriya mupatiri numvise ari imfura, ari umuntu rwose nuko yabanje gusaba ngo yenda araza kurisongera nyuma bwa burezi bufite ireme. Numvaga ari umuntu wirahira mu nyange intera, ari umupasiteri akongera akaramukanya ngo amashyo, ari umupasiteri wigisha iby'Imana. Bazamusaba ahubwo Imana ntabwo ari bibi rwose, turabyemera turabishyigikira, ariko kwizera Imana iyo bijyanye n'umuco biratungana, maze akajya batubwirira kubona umusaza ari gufata umwana mu gahanga ati Uwiteka aguhire, cyangwa se abigenda atapayite. Iryo somo rwose katugusabire Gapira arebe icyo yakubwira. Umwana yasabwe arahabwa ntasubizwa inyuma kuko waje kwa nyokorome, ariko ako gasomo uzakadutangira mu basaza n'abakecuru bajye bizera, ariko n'umuco bawukomeze. Bari mwe Gapira katugutega amatwi. Amashyi menshi cyane umubyeyi murakoze. Arakoze umusaza Mbonigaba kandi wazanye karenge ntazana se sinasanzwe bari Mbonigaba. nuko rero umwana wacu, abana bacu urabizi twabatoje uburere, ni abana bakomoka mu muryango ko usenga kandi bagira icyo bita disipurine, bafite umuco. Umwana arafite nyirasenge, burya nta umwana yaba nyirasenge n'abahanyi be, reka numve na nyirasenge. Urabona pasiteri ntacyo bavuga muri uru rugo, ariko nanone ni byiza ko twubahiriza tukumva icyo abanyirasenge bavuga. Abo tuvinimwe cyane baranavuga neza. Kaze senge mwiza, mubyeyi mwiza. Murakoze cyane. Imana ni nziza. Ibihe byose. Kandi ibihe byose. Imana ni nziza. Rero Imana ni nziza kandi niyo kamere. Kamere rero y'Imana birabishoboka natwe uko dusa nawe tubiyumvira kamere ye. Amen. Kandi yaratubwiye ngo niba dukundane, kandi aragaruka aravuga uzatandukanya abakundanye azabona iki. Rero umwana uzaheka umwishurume, umwana turamufite n'umugeni turabamuhaye. Wasenga bavuga ko bikaba biteye. Pasiteri Kanyande Nyangere wambaye nk'abandi. basekana urumana kandi ikindi Reka bongera bamutira amashyi bavuze impundu. nyuma y'ijambo ryiza ryazinduye Pasiteri Kanyandekwe uyu munsi, nyuma avuga ati umuntu asaba urukundo ntukamusubize inyuma y'ibyo koko. Pasiteri Kanyandekwe rero mu izina ry'umuryango w'abaturagara no mu izina ryanjye bwite, umugeni waje gusaba muri uyu muryango Mukamanzi Odile turamuguhaye. Amashyi n'impundu, babyeyi beza. Ijambo rivuzwe n'imfura rikabwirwa imfura, akanyurwa imfura. Ongera mwuka byaro. Ko pasiteri tumaze kugabana kandi ko bari babidusezeraniye se, kandi kuri intore kuzi gutarama watwivugira ugakora ubwatsi. Urumva turagushimye wa mana we. Urumva turagushimye
ikivugo cya pastori nyamuneka ni mumushimire ndakabaruga ni koko nibyo ni ukuri kw'Imana ihoraho yo mu ijuru kandi mureke mbabwire mezi yashize nigeze njya ku Kibuye mpasanga umugabo witwa Mbaje imbere akagira icyo apfana n'abaturagara ambonye arishimye hari ibintu navuze naravuze nti naho nzagera hose abaturagara bazahunga nyakubahwa muvandimwe Gapira nkunda kandi mubyeyi mwiza ndagira ngo ngushime nubwo hari umugabo wicaye iruhande ategereje amagambo umugabo witwa Munyambanza yo kabyara ariko nahoze ndi kubona ari kugira ngo navuga nti kandi Imana iramfasha uri kumwe na Bonigaba kwa marume ariko nanjye nkagira umwihariko hirya mu Gacyamo mu baturagara uriya ibyishimo mfite bimeze neza cyane kaka rero ishime nezerwe hagati y'umuryango wagutse w'Abashambo imbere y'umuryango w'abaturagara ndagira ngo ku byishimo n'umunezero n'ibyiza byose reka ntambuke muvandimwe usa n'umunyambi udatuma nsimbuka ariko Gapira ntugahumane ntugasaza usozoka ngira hino nguhobera ngiriye neza mpaye umugeni mbanoga munyangari n'ubu ariko yewe muko ngiye guhobera na Gapira usa n'umunyangari wazuganye umuryango kuko ukagenda kumara amasa ariko mwana wa data yafashimwe ntibazwe pastor uraho neza munyangari ariko zikwivuga nabikunze nivuga neza cyane pe Gapira waramutse uraho neza uraho maze rero ibyishimo byawe nabuze ko nabigenza oya rwose nibuze byakomeye ariko bamboneka n'abandi n'ukuntu rero barimo bari abagabo ariko byo bigisure neza akira ishimwe rikomeye mpaye umugeni ntukabura amata urakagira abageni ariko babarira ngubwire nanjye mfite abakobwa nibisanzwe ndagushimiye munyangero wambaye urakoze urakagira abageni si umugeni umwe uragahurugabana pastor Kanyandekwe Imana izabikure kandi amen nanjye nzakuberayo urakoze uko ndeba ndakubyaye niko kuri rwose mubyeyi uriya mfite imyaka 71 ndakubyaye rero uriya nimwita umwana wanjye mwiza nkunda umenye ngo nibyo niko kuri rwose Gapira kana pastor mwongeye kwirirwa namahoro ariko ndabona none umaze urakambutse manza buno batanga ibitekerezo muri za ngingo zose erega nakubwiye ngo igitekerezo cyabayemo Bonigaba yego kigafatwa n'umwanzuro ahubwo ibyiza ni ugushyigikira kandi ngashimira n'imiryango myiza isobanutse mwahamagaye ntukabure ushibijeho ikindi rero mbashaka nuko jya mbere rwose rero umutware nkunda arakoze umpaye umugeni kandi nkunda Odera Mukamanzi ariko urumva ko ibintu bihuye Vincent Kamanzi cyane kandi kuko birahuye ariko uriya mwana muzamumbwirire muti uzagira amahoro n'amahirwe n'imigisha ugiyeho bisa muvandimwe rero ni na byiza cyane kuko ntagisa n'urukundo nk'uko navuze ko umwana yagiye kwa ba marume kandi biratungana bimera neza ni nayo mpamvu mpawe umugeni kandi ndagushimiye ariko ndagira ngo mpaye umugeni ariko nkoshe ngukwere bavuze ngo agasozi kamanutse inka kazamuka umugeni n'akamanutse umugeni kazamuka inka kandi mu gihe cyose dufite muri iki gihe nawe urakizi n'igihe cyo kwigira vuba twigeze toroserwa irengero y'indwara yitwa covid yatumye abantu bagenda batinya bihuta
ngo n'ejo bitazaza bikongera bagasubiza abantu inyuma, ariko ntacyo bitwaye, umwami Yesu arahari kandi Imana iri mu ruhande rw'abayizera. Nayo mpamvu rero umuvandimwe wanjye nk'uko bimeze, ndagira ngo ngusabe rwose unyemerere kandi unkundire nk'uko bankundiye, umposhe ngukwere, ahasigaye dukomeze urugendo. Imana igumugisha. Nakunshimiye ariko bamwamara amashyi rwose. Kanyari kwaje wikwije. Waje wikwije ndabyumva. Nyakubahwa, ntacyo mbuze, ndagufite nkagira bonigaba, nkagira umuryango w'abashamba uteraniye aha, abaturagara bo bidimwe nabo we. Imana ishimwe no kuri bima. Urakoze ntukabone, urakoze cyane pe. Uri batumukoshe rero. Ukoshe. Akinkosha azi ko azi inka zanjye cyane. Ashira ko tuzi ko Kanyandekwe ari umutunzi, noneho akaba na pasitoro. Ubuntu bw'Imana. Ikindi ko yaje gufata n'irembo arifatishije inka, ikaba ifite n'izayiherekeje. Se pasiteri tukuvunye hafi uko usanzwe ukwa umuryango w'abashamba wakaga mu baturagara, wokomereza aho ko nta kindi kigeze kiyongera ngo babe bari gukosha 10. Amubwira muri za zindi zaherekeje yo gufata irembo, Munyambanza waze wiyambaza, wenda ko ari buze kudusobanurira n'izo yahisemo. Turakoze cyane mubyeyi. Ariko rero burya Kanyandekwe koko urugo baje wisanga ko kubyumvikanye muri gabantu ariko se Kanyandekwe utari bwa mbere yakwera abaturagara, ahubwo yakuye uko asanzwe ako. Basi ntibyisemo bagwitishijemo bakwita katungambira basaba umuhiri muri urugo. Ubu rero avuze neza cyane rwose, ahubwo nta kibazo mfite pe. Bya rero ngo umwana ujye wabo ngo niba asebwa, avuze neza muzehe ukabyara, kandi umunani agiye kumbosha niho nakoye kwa Seruhuma kwa Gace na nanga ubwiko, nazamuka ngera hirya mu micyamo. Muvandimwe rero muzehe ntavuze nabi, ni ukuri nakoye 8 ndongera nanjye ku 8. Murakoze. nuko aricyo Pastor Kanyandekwe dukwiriye nk'uko n'undi yadukwiriye gushize. Yego, aho mbwira tuzi kuba dutete se kwavuze ngo bikiramukanya n'umuntu muramukanya amaboko gazaguha ko umenya mwiramukanya, wazibirije umuzinga ahubwo tukabaza niba byarabaye bya mu buryo. Ntugahunane, uragahungira ijambo ryiza nk'iryo, kandi nta n'igihe wigeze kuvuga ibitari byo. Urwuri rwanjye n'urwuri rwawe n'umutahira Munyambanza, nahamagaye akana kazizi ingeso, ndamubwira nti ko mfitanye ikiganiro cyiza n'abaturagara, ahasigaye ibindi ndaza kubivuga hanyuma. Nuko ndagira ngo ngusabe wenda mbarize Munyambanza cyangwa n'undi niba ayo mashyashya kandi yageze. Hari umwana wavuye mu gitondo. Kamari ari hehe? Kamari se wavuye mu gitondo? Nibyo, Kamari ari hehe? Ari ibisanzwe. Ayo mashashi rero ni meza, kurya muzi Odile afite amata matemba, amata
nazo niko zisa. Ababyeyi bazakirana impundu, abagabo tuzakirana amashyi n'ibyivugo nk'uko bisanzwe. Nawe ababyeyi beza muragatunga kandi muragahorana inka nziza koko. Ngaho nguko Kanyandekwe we urakagira inka nuko bisanzwe kuko usanzwe dukorera uradukorera n'ubundi ubaye umukwe mu rugo n'ubundi urakoze bakagira Imana. Maze rero Pastor Kanyandekwe mwana muzi byavuye ndavuga wari umuhungu wa Vincent muzi ari mutoya agera kwa nyirasenge, ariko ubona ari umwana uzatuma koko cyagutse agasanga abandi mu nka bakina babyara be, ariko nk'uko babibwiye ubundi aragimbutse n'ibyo aragimbutse. Ubu yaje kubwirira bateri niyo mbaza aragimbutse bajya kuyatuma kubwirira cyane rwose. se wamubwiye akaza kuki wamusize mo ntabaje tukamuramutsa wiruha ntabwo ndise muhanuka muhanuka niwe wagiye gusanira umuhungu w'igihe kigeze abona umukobwa ari mwiza aramwisabira. Ngewe ntabwo nageze yemerera uhaguruke ujye kuramutsa agapira nshuti yanjye usa na Munyangira ugira ubuntu. Shimama Eko abo bana bose ntibateye imbabazi mwamundira se mukabakirana amashyi n'impundu cyane. Abana bose ni beza, abahungu bose bakaba bako ariko hakaba umukwe ko n'uwashingira ntiyashingira koperative ingana itya. Ndagira ngo muri aba bana rero hari umwana, abana mwese muhamaho hanyuma umwana naze uragatunga. Rero rero batagukomera amashyi bazabibona. Tera intambwe rero umubyeyi wawe akuramutsa gusaba. Aha, rakoze cyane. Rakoze ababyeyi bakomeze bagusabira umugisha. Kamanzi ngaho ngwino n'abagabo babyara bawe urabona n'abari abashangazi zamura ibiganza baramutse bakwakiranira yombi. Oya impundu ntabwo zigeze ku mutima rwose nekobeshya ndetse ndanababaye urase tuzabigeraho ubutaha. Iwanyu nabo batera imbabazi. Sinababwiye ko bitse ubugiraka barasubiramo rero nubwo atari amasomo n'ibitaha. Impundu titse ubugiraka ziba atari impundu z'u Rwanda, nari kubabwira ahandi zikomoka ariko si ngombwa nonaha. Ngaho ayo mashyi n'impundu rero iryo ni rimwe, irya kabiri, irya gatatu dushimangira ubupfura bw'u Rwanda. Ngayo nguko izo mpundu zigeze ubugiraka no mu ijuru ziba zigezeyo. Mwakoze rero.
arakoze cyane umubyeyi wacu. Uwo muntu warukomye amashyi rwose ari mu mwuka rwose, ni mu mutiza ahubwo ayakomeye cyane biruseho. Mwana wa dada ngaho Cakaboge, Pastor Marume Nkunda, uragahurana ijambo rwose. urakoze cyane Mubyeyi ni Nkundi, ibyiza bikwiye Gapira ibyo bigukwiye, uragahurana ijambo rero. Gapira wanjye Nkunda, mwiriwe Amahoro Pastor we. bansabye ikintu cyiza cyane kugira ngo ukiranuke. Ndabona warangije no kumuha ibyicaro, ariko iruhande rwe hari ikintu, hari umuntu ushobora kumwegera akamushyushya. Ni nabyo naje gusaba burya. Odira Mukamanzi, unyemereye naho umuntu amaze kugera hariya tugakomeza tukaganira. Urakoze. Nuko urakoze. mugira ngo ndashye ngijoro
umugisha wa kibyeyi ariko nakuganirire akubwira uko byagenze nubwo ngo uko byagenze bibarwa na wa wundi ariko ni bya bindi baba bavuga nyine umubyeyi arakubwira ibyiza usanze mu gitaramo kandi umutera imbabazi nk'umwana. Mubyeyi uragabura ijambo. nuko aho kubangira ngo basubirane ariko ntibabibwiye uko bagenda noneho mu minsi nuko utikaho ukubangira rero reba kujya hariya urebe nawe ngaha urabona ko hari imiryango twabonye abashyitsi baje kudusura aha ngaha umuhungu wa kabiri witwa Vincent Kamanzi yabimitswe Kamanzi uri Kamanzi ubu rero ntabwo twari kubasubizayo twari duti koko Odile ndamufite ntabwo tugutanga nk'abatanga umwanzi ahubwo twakwemereye ko ujya kubagambira hari iwanyu gusenge hari babyara bawe noneho dukomeza twubake umuco wacu abagambira dusanzwe bashyingira tuganira n'ababyeyi. Pastor Kanyandikwe ijambere tambuka Mukamanzi Odile nakwemereye ngwino muramutse. Mukamanzi Odile wanakwemereye reka ngushimire muvandimwe inshuti yanjye ibyo nkoreye ni byiza cyane kuko nanjye narabikoreye. Abagabo bari aha ngaha ni musaza witwa Nyirayeze nyirakuruza wa data gushyingiye Odile Mukamanzi. Ndabashimiye cyane kuko mfite ibyishimo byinshi cyane kandi ni ukuri sukureye ruheke umuhungu n'umukobwa imigisha y'Imana data wa twese ikomeho iteka ryose. Umukobwa wanjye rero kuko bamaze kubivuga ntugira agahinda ntugire n'ubwoba ni kwa banyagusenge ni kwa babyara bawe. Urabona nuko mbivuga kuko umuryango w'abaturagara umuryango w'abashambo umva numara kumenyana neza uzakurikirana aya mateka uzavuga uti muzehe yakoze ukuri. Umukobwa wanjye rero mu by'ukuri ndagira ngo ngushimire kuko waganiye n'umuhungu wanjye bisa no gutunga kuko byara amata byara amavuta. Nyagasani Imana rero ibane nawe. Amen. Ubukubiyemo rero mu rugo rw'amahoro n'imigisha gusenga Imana kandi Bibiliya iravuga ngo abizera Imana ntacyo bazabura. Ufite abana b'abakirisitu bakunda Imana bizera Imana uhumure. Nyagasani Imana izaguha amahoro n'amahirwe kandi hamwe no kuyizera no gukunda umuryango no kwifuriza amahoro abantu bose Imana iri kumwe nawe. Amen. Besa yaje abandi n'ukorosa rubyuka. Ndagira ngo afashe Besa yigire hino. Mwana wanjye rero Besa ntari kuri uyu mukobwa urabona iyi misaya ni imisaya myiza cyane ntabwo ikwiriye. Hari umwe wigeze ambwira ngo iyo washyingiwe ngo uramutekesha iwacu ntibyabayeyo. Uyu mwana mukubise urushyi yapfa. Imana izabikurinde amajya n'amaza. Uzamusubize ibyifuzo bye uzamushyire mu gituza nk'uko
nashyize nyoko mu gituza na nyoko wanyu n'abanyogosenge benshi cyane. Nguyu Odile Mukamanzi mpawe n'umuryango w'abaturagara, uzamufate neza ntukampoze isoni kandi ziko utabikora kuko umuryango wacu nawe naho ukomoka n'ibiki byose urabizi. Akira Odile Mukamanzi uhawe n'umuryango w'abaturagara. Temura abadiyakoni kuko namuramukanya kidiyakoni. Yo komera amashyi barakoze ababyeyi beza. Ati mpambikiye impeta nk'ikimenyetso gishyira ku mugaragaro urukundo rwanjye nawe uko mwabiteganije. Yego. Ati ngushimire mu ruhame rw'imfura. Ati nyemerera ngo ushimire mu ruhame rw'imfura. Ati gushyikirize ururabo urushaho ubwiza no guhumura. Ati nyemerere ngushimire imfura zibona. Rakoze cyane ayo mashyi n'impundu nanone. Ati gushyikirize impeta nayo. Yego. Ati nyemerera nkwambikira impeta nk'ikimenyetso gishyira ku mugaragaro urukundo rwanjye nawe, imfura zitaramye zitya. Ati ngushimire rwose. Marine wacu na pare. Aha, iyo ndebera akajyanye n'uyu mwanya. Ati nkwambikira impeta nasabwe na benshi mbona itabakwiye, ikwiye mama Mukamanzi. Ati ngushimire cyane. Kazamure tukabature. Urakoze cyane ufite impano wawe. Okay. Ubona siko zose ari ize ntacyo bitwara. Ati nyemerera ngushimire cyane. Urebe hano amazi badata guseka wose kuri nzore nkanjye gusaba guseka. Aha, urakoze cyane. Mwongere mutize bensa amashyi yashimire Odile. Impano Odile yateguriye Vincent. Okay, ngaho mushimire mu ruhame rw'imfura. Yejo tuganiriza gato. Odile, ngaho shimira Vincent. Tini impano idasanzwe kuko nyihari idasanzwe nayo ntisanzwe mu buzima budasanzwe nk'ubu Imana yaturemeye. Yes, wow. Ayo mashyi rwose ni ingenzi. Umukanyuzamo musekera rero iyo nyinyi isa n'amarembo ajya mu ijuru bwabo ryiza. Ati nyemerera ngushimire cyane. Duha umwanya w'abana beza ngo bashimire ababyeyi. Ikiganza bikennye nk'abaruje ndavuga urukundo. Aha, araguze cyane. Turagira ngo dutumire ababyeyi ba Odile mu cyubahiro cyabo batwemerere bahaguruke. Ababyeyi ba Odile batwemerere guhaguruka. Abana babatera imbabazi. Ikaze ababyeyi beza kandi ababyeyi bacu murakaza. Eko karibu mama, karibu papa. Arakoze cyane.
iyo mpano nziza Vincent yateguriye mama wa Odile kugira ngo cyumvikanye muramworoheje mu gake bako munyumve gake mudutiza amashyi dufatanye n'abana gushimira mama cyane. Niwe mwiza, niwe mwiza, niwe mwiza. Arakoze cyane ababyeyi bacu. Icyo cyubahiro cy'ababyeyi cyangwa amafaranga. Ati babyeyi bacu turabashimiye. Mutegereje se ko zaba amashini mubona ko bikwiye. Ati ifoto y'ababyeyi n'abana beza. Murakoze. Bana bacu tubasabiye umugisha, murakoze cyane kutwereka ibirori. Besa murakoze, Odi murakoze. Ngira ababyeyi bacu mu gihe Imana ikibahaye kubaho amaso yanyu ajya urabona ibyiza nk'ibi mu izina rya Yesu. Murakoze babyeyi bacu. Muzehe murakoze na mukecuru murasubira mu cyicaro. Twongeye kubashimira by'umwihariko. Mwongere mwakomera amashyi cyane. Tumira ababyeyi ba Kamanzi. Uyu mukazana mwiza usa na marayika w'Imana bashimire. Impano ya mama turabanza dufatanye na Odile gushimira mama afatanije na Vincent. Mama wemerera umukazana wawe mwiza, umukobwa wawe mwiza agushimire cyane. Odi mufatanye na Vincent mufasha gushimira umubyeyi wawe kandi we ujye mundeba. Ayo mashyi yari ingenzi igihe niko naza. Tureba hano. Nakoze cyane. Ifoto umuntu yari ikenewe wishyira mu zindi yari ingenzi. Uragatunga mama muzasazana amata. Yego. Urakoze. Hanyuma Vincent nyemerera ufashe Odile gushimira ujye mureba n'amarenga nsha ibintu byose ntibabivuga. Abazungu nibo bajya bavuga ibintu byose uko byakabaye. I Rwanda rero hazamo n'irenga. Impano ya papa mwishyikirize Odile afatanye na Vincent bamushimire. Ati sinahanga ruhanga rwa data bukoroshya nsaba umutwara bifashemo. Impano y'urayimwihera nuko rwose. Kwihengetse nk'iyamabutuze. Gerageza ibe nk'iya Museveni byibuze. Okay, ngaho mushimire papa mufatanye yego. Tureba hano. Okay, tureba hano papa. Ndimo nibaza aya mashyi ari 5:30 n'igice birageza nimugoroba bimeze bite mbere. Mujye mubizirikana. Mujye mumenya ko mu bintu biba bitumye turaha habarimo kugaragaza n'ibyishimo. Kandi nabizi ko ntawubabaye. Kandi utaterwa ibyishimo n'aba bana ntazishima nari iteka ryose. Yes, niko kuri. Babyeyi murakoze cyane. Ati bana bacu turabashimiye cyane. Abana nabo bati babyeyi beza. Murakoze kuri uyu munsi ntagereranywa
ku buzima bw'aba bana. Babyeyi rakoze cyane ngira ngo ifoto mwayishoje muri bwa buhanga bwanyu baziho. Rakoze, reka muzehe na mukecuru basubire mu cyicaro, turabashimiye cyane. Mwongere bahaye ikaze n'umubyeyi Gakwisi muri ya minota twavuganye. Ikirere kiranshira amarenga, ni mwihute kwa kundi kwanyu. Mu twakwereye nabo baravuga aiza mbega imbibimbi baba mbega imbibiresha na ndahiro yaruye na rwamirarwe ntegirobe ku mugongo nteterurwa n'umugaragu n'umugabo mwegenda ibitinda n'ubuteganubira utekagavu mbega rutewe rw'intwari zihita iminega urwa muhirwa n'imbuga imvurira ya rudahinyuka bifuza mu bihugu bikaba mu ruhemure n'umwami wa ruhinajuru yaremye ari umuhozi zisubura amabase wa niyuzima n'inka yarwe zihibira unanira ikagira n'ikibayikiye kurikiye bugana kwizihirwa muri irebe niko navuze twarame yarunyereri mwene kwisa utasabiriza mbuga rudasumbwa yakazamani ikagira n'ikibanza mu kanzenze hari n'iyo hantu utiye gupfakaza ikabuza nayenze kureba video kurya nyandiko wonde shumbi ibishusha tugacogwa ruvumira ko mpanye mugeza ruvugiza nyamwe muvanye bwana matari n'abatari mwongera mibari bari bagushikira mbuye n'umumisha w'ishyamba ryangira ndatira umukore muratira umurera we n'ubwo boza n'igundi imbere yanjye hari urutare zirahira n'umusakaza n'umusakoro w'amacumu amabanga arayivaho byaro mbonye impaka ziriye kurambanya ndakoko utangiye kwisi ngaho zivuga amazina w'umuntu nabo namumfashe tumuha amashyi ariko nikomera sebarera ariko ndi n'umusagara nduzuye nduye u Rwanda bazagitanduye imvura iguye mu kwa munane ziciye amatende runyiga mpunzi haje mwunguzi w'umwungura nawe yazihaye rushoza ngeri mfite ibishyinga ku manyo sabira ibintu byayimaze amazuri ntashya zayaritse ku masunzu Bawuja data yambyariye mu busaza izina ry'ubugendera ndareka izo ngarama nuho zirahimbye ni budushyimbo dutora mbimera uburyo nuko duhembe tugira utwambe nziza yabaye inziga mu ruhame rwambara inkindira janja ukamutugeze barazamutse cyakigeze kibikira akanyagwa icyo cyari kirinyatsero cyahagera izo ngana zimuye bugorobye zica ku mashuri yo kuri Nyabishongo bazibeshyera ngo zirona kandi ari ingeso zamenyeye zirya ibishyimbo biri ku makoro zirya n'ibigori biri guheka zirembe namwe nyuma ya runga imvara ihumaka injeka duturinde amakira nuko ingwera duterira akanyagwa zikambika igira n'ikayamugabira itagesongerwa n'abayanga izo ngasi nazimura n'igihuga ubwo nazimura akabarure saa moya turawushingaho mu gitaramo bicya mu gitondo bakitura baduha impundu nyina wa nsenga so muhira turatira ibirori ndingangare ndisatisakirana ndirushita mugabo ndimfizi irangwa n'imisare ndubukombe butimbirwa njya nivuga nsakaza ngira ngo ipari biboneke iwacu mutakishimira gutungana itanze guhamya kwenyombora cyambere gondera kwandika kuzajya kubwira bene ko tanya amacumu kuri maze umwanya bakinsiganye nikamenya ko ari kuri urakoze maze nkundire ndateresanye kubwira badatu uko byagenze Nibaraka ndirimba ingabo zacu kandi zisingiza mu ngeri imyaka 30 irarenze n'idisaga ndi mu mahanga ntabona abacu dutatanye ariko impamvu yo kurutahana itungujwe n'izi ngabo none ubwo mbaye mu kimiro migwi mbanje abasore bacu batoranyijwe na Fred yicaranye na Kagame itariki imwe y'ukwa 10/90 nibwo yatoranije abakarisha bakururwanira tugataha kuramwe abanyabwoba barimo bandinda ndaguye na ba mama yarambwiye abo bagenda basigara inyuma aribo batoraguzi b'amahano ariko abemeye kurutaha niba baturutse mu Mutara Nyagatare na Muvumba akagitumba na Kidaho muri Burera ha buri mpunzi kuko umutoza wamumenyereje
no mu marunga ya Muhabura dore ntibarakikanga ibihuma dore ko baje babagaye n'ubukonje bw'iyo mbaho bahuje inama na Ruhimbi bayibera impangare bageze mu shyamba ry'inzitane bashikura inkoni z'imizo n'iminzenze bazongera ku ntwaro z'imitima bacana urushingo barazibabura ngo zitagera mu ntoki u Rwanda rukaducirika kandi ariko umutoza yatumenyereje mbere ku ngazo. Murakoze cyane. Umubyeyi ntagisa ndamukunda umukomera amashyi umubyeyi mwiza nkuwa mu mwanya ku isaha utakaganiriza abantu ijambo ry'Imana yatuganirije cyane ndishimye umubyeyi wacu umubyeyi mwiza cyane yego umubyeyi mwiza iyo mpano nziza mushyikirize ugira mushimire shagazi dukesha ibi byiza senge mu gihe Nyagasani akiguhaye kubaho amaso yawe ajya ahora abona ibyiza nk'ibi mu izina rya Yesu yakoze Sara yego ni Sara cyangwa Sara umubyeyi mwiza nawe dukunda okay shanga urakoze tuzasazana amata mubyeyi mwiza turakomeza dushimira nawe babe bayidutegurira mushimire abo babyeyi bacu iyo mpano mushyikirize Odile akomeza ashime umuryango we afatanije na Vincent birumvikana hari impano ya nyogokuru dukunda mubyeyi wacu aha kuramutse ukumva utanaheruka siporo ukumva amavunane arashize kuramutse atagukora imbagara ndakabaroga sikubwira nk'amahirwe ababyeyi ukabasura nkuko isaha tumaze gukomera bakakuramutsa neza nta gisa nawe ababyeyi beza bacu yes mama Claudette yaje uhari umuhagarariye yes urakoze cyane nyogokuru mama Claudette natwemerera ze turatumira Gashema Faustin kagira neza Shema bakurikirane batyo mama karibu abo bana bakomeza babashimire nk'ababyeyi babo ya Faustin Gashema arakaza Gashema wa data ari he ari mu mirimo ndabizi umuhaga barahari ariko barahari ya famille Gashema murakaza mwemerere Odile abashimire mu ruhame rw'imfura yes nyuma ya famille Gashema Faustin kagira neza dukunda na seruke yes kagira neza famille Gashema Faustin mwarakoze turabashimiye fotorerwa mu kanyagwa ndabona amasaha ageze ahandi murakoze cyane bahunguriza b'abahanga bakunda banoza umwuga wabo kandi bakabikora neza mu bupfura no mu buhanga bukomeye iminsi yanze ukwimanya myinshi umutwaro ngaho mubashimire kagira mwarakoze cyane Shema wari atari he Shema n'abari mu mirimo ngwino Shema abageni bashimire cyane mu ruhame rw'imfura neza cyane dutiza amashyi dushimire famille Shema na Mare mwarakoze cyane turakomeza dufatanya namwe gushimira umuryango muri rusange famille dushimire batwemerere iyo mpano mwayishyikiriza abageni bakabashimira iyo mpano mushyikiriza y'abageni yes
papa teta nabo bahageze barakaza n'umunezero mwinshi cyane ikiganza cyawe nguhe cyanjye twibagirwa uyu famiye Nganizi hanyuma Claude natwemerera ze bishimira famiye papa teta famiye Nganizi ariko Claude atwemerera ze murakaza aha turabashimiye cyane wemerere Olivier agushimire cyane aha urakoze cyane warabuze gatuna mubiri abandi arakumbuye abavandimwe bambaroga yagarukeho njya amasaha yanshitse sinayagarukaho mugaragarisha amarangamutima yawe za nshingano zose nuko mwabanye bwa buzima mu kibana mbona n'ubu mushimire mu ruhame rw'imfura barakoze ariko rero warakoze rero wemerere Olivier agushimire ako gafoto rero nakigenda none ariko mbonye ko usanabesa neza yego mama murakatunga amata bahame bana ba mama turatumira mama akabyara kawe kari hafi n'ikaze babyeyi bacu sinamwe mwaramukanya aricyo bitwaye icyo gisha ntacyo yemwe nta mwemerere Olivier abashimire arabanza ashimire mama wa Vincent niko bigenda mbandi iyo uzabiteka bari bubanza niyo mpano Olivier yateguriye mama wa Vincent mushyikirize Olivier hanyuma afatanye na Vincent kumushimira abatimuse inshuti mwumva icyo ndiho mvuga impano Olivier yateguye kwa mama hariya mufatanye urakoze igikombe ariko bareba bariya mbabwiye ukuntu ambwiye mwaseka mugatembagara mugize ibanga urakoze cyane ngaho mukomeze mushimire wa Vincent umubyeyi wa Vincent ari nawe mubyeyi wawe Vincent nanone uragaruka umufasha akenshi ubarekeye n'ubundi kubafotora tuba tubinginga niba abafotora imwe bihagije ngaho mushimire na mama yego tureba hano mama isi aha ngira ngo turashoje nibyo baraza kunyemerera muneza amashyi twongere dushimire uyu mubyeyi mwiza urakoze niho nibaza izere ntabwo mwazitanga nimugoroba ntimukererwe ni ngombwa nonaha niko njye natekerezaga ko izi Vincent yateguye zari zikwiye gutangwa nimugoroba ariko babwiye ko ngo hari abazihabwa bashobora kutabona umwanya nimugoroba haje saa saba sibyo ku bwanjye rwose ibi twakabikoze nimugoroba ariko nanone icyifuzo cyanyu ni ihame murakoze cyane Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu famiye Gakuba famiye Kanyandekwe barakaza famiye Kanyandekwe mwarakoze cyane famiye Ngironsanga bari hafi ndabizi mwarakoze cyane papa Ngironsanga mwarakoze babashyikiriza impano ego aha
tugeze kuri famiye Nzaramba banahageze Imana bamugisha. Nyuma ya famiye Nzaramba haze famiye Jean. Murakoze cyane. Mama Innocent aratwemerera nawe aze. Yes. Nyuma ya famiye Eugene wa mubyeyi wacu Mama Innocent nawe yahageze. Famille ma bete Dieudonné baratwemerera baze. Mama Innocent ego bakoze cyane. Mama Innocent mwarakoze, abana barabashimiye. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Turatumira famiye Sekubanza murakaza. Famiye Kamanzi Faustin nyuma yo gushimira famiye Sekubanza, famiye Kamanzi abashimira afatanije na mama mwiza Odile Mukamanzi Mukamanzi, abana beza cyane uzasazana amata abana badata amata bahame. Famiye Faustin Kamanzi mwarakoze, mwemerere abana banyu babashimire cyane cyane uwo mukazana usa n'amarayika w'Imana. Kandi Imana ishimwe ko mu bakobwa abagambira umuryango mugari w'abashambo mwagiraga, Imana ibahaye Odile nihabwa icyubahiro ibihe byose. Umukobwa muzima, mwana mwiza wakuriye mu biganza byiza, yonka amashereka meza zirico, akagira wa muco zirico n'ubupfura buzira gupfuka rwose. Turabashimiye cyane. w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga, tubasabiye umugisha. Data mwiza wo mu ijuru, nk'uko kera washyingiye Adamu na Eva, ngwino uyobore ubukwe, umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe.
yacu